navuye mu cyaro nshaka amafaranga nerekeza y'umugi ndakora karahava nyuma mbakanyota bakanyita gatama nayikuye mu icupa ingura mu bagabo ayiwe ndagendesheje ayiwe ndagendesheje navuye mu cyaro njaka amafaranga nerekeza y'umugi ndakora karahava nyuma mbakanyota bakanyita gatama nayikuye mu icupa ingura mu bagabo ayiwe ndagendesheje ayiwe ndagendesheje ayiwe ndagendesheje. Hello friends, reka nongere mbasuhuze bakunzi ba God is Power uko bisanzwe, mbabwira neza yuko uyu munsi tugiye kuganira ku musore wavuye mu cyaro. Amaze kuva mu cyaro aravuga ati rero mana y'isi n'ijuru, ubu ngubu ndabona kino cyaro ndazigera ngishobora, ndabona iki cyaro ndi kwicira isazi mu maso, ndabona ababyeyi banjye uburyo babayeho, ngabona ibintu nazabishobora, hazaza hanjye hashobora kuzazimira. Asigaye umusore afata inzira aravuga ati ndagiye nerekeje mu mugi, kandi ningera mu mugi nzakora, nzagatumika. Icyizere nyine yari agifite, arangije aravuga ati nzakora, nimara gukora ngira icyo ngeraho niteza imbere, ndeza ababyeyi banjye imbere, noneho nimara kwiteza imbere nza n'umugore dukore dutere imbere, ahazaza hanjye habe heza. Umusore rero ntabwo byatinze, yafashe utwangushe arangije ava mu cyaro. Ariko mu cyaro ntabwo yahoze ari umusinzi, mu cyaro yahoze ari umuntu muzima usoma ku twatuntu two bita gashera k'abakecuru nyine bajya basoma kugira ngo babashe kuba batekereza neza, bururutse akavumbi kaba kagiye mu muhogo. Nuko rero umusore yaje kujya mu mugi, ageze mu mugi atangira guhura na baji na bajey, abo bose nyine agenda ahura nabo bahereza ama PCS maniga, mwandangiye ahantu ndigita gafungo se mani, aho ngaho nyine nawe urabyumva. Noneho atangira guhura n'abayede bakora ku shansiye, atangira kubabwira ati reka tujyane turebe ko twagatumika. Akagenda akakorera bibiri cyane, amafaranga arayakorera. Ariko uko yayakoreraga akimara kugera mu mugi, ijambo ry'Imana riravuga ngo baragowe bigira intwari zo kunywa. Yahasanzwe intwari zo kunywa inzoga. Agezeyo atangira kuzajya ahura n'abantu banywa inzoga, bakazajya barara mu kabari bakanywa, bakatangira gusinda. Bamara gusinda nyine abana aho ngaho, ibyuki aho ngaho nyine abana beza aho ngaho, babandi bakeneye kujya kuyanyu, biriwe boza akarenge, biriwe bitera za fondete, babandi biriwe bitera ibirungo, babandi nyine tuba bakeneye kujya kuyanyu ku ruhande aho ngaho. Umusore ayoboka icupa ndetse n'abakobwa, amaze kuyoboka icupa n'abakobwa biza kumucanga, amaze kuba kazizi. Inzoga zimaze kumuvana mu bagabo, yayikuraga mu cupa nayimukura mu bagabo, inamukura iterambere mu mufuka. Ikimara kumukura iterambere mu mufuka agaruye akenge, ariko ntabwo zaho zizakamuvamo neza. Atangira karirimbo, navuye mu cyaro njaka amafaranga nerekeza y'umugi ndakora karahava nyuma mbakanyota bakanyita gatama nayikuye mu icupa ingura mu bagabo ayiwe ndagendesheje ayiwe ndagendesheje ayiwe ndagendesheje. Ngayo nguko byaje kugenda. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo vino n'umukobanya inzoga zirakubaganishishwa nazo nagira ubwenge. Bivuga ngo aha ngaha rero ntabwo mvuze yuko mutagira ubwenge bitewe ko munywa inzoga. Ni ukuvuga ngo rero n'abatazinywa nyine ujya kubona ukabona baraho. Ariko basi inzoga unywa uzi ikigero cyazo.
fata inzoga niba unagiye kuyinywa ntabwo ushishikarije kunywa inzoga niba utayinywa nyine yireke tu kutayinywa byaba byiza kurushaho ariko kuba uyinywa basi menya inzoga ukwiriye kunywa ikigero cyayo. Ikindi reka kuvanga inzoga, muzi byabaye kuri Joe yaje kuvanga bya alcohol n'iki ubu ngubu ari nuko murabizi. Ubwo rero ni ukuvuga ngo abantu bigira intwari zo kunywa ibyo bintu si ibintu bya wane. Umuntu aba akwiriye kuba intwari yo gukorera amafaranga, guteganya hazaza h'ejo, akareba uko ejo hazaba hameze. Ntabwo aba akwiriye kuba intwari yo kunywa inzoga. Baragowe rero abigira intwari zo kunywa inzoga, abo ngabo bazabona ishyano ku munsi w'urubanza. Uwo munsi rero nutanagera uzatangira guhura n'ibihano hano ku iyi si, nko gutwara imodoka wasinze, gukubita umugore wasinze, guhutaza abana wasinze, wibwa amafaranga wasinze. Ibyo ngibyo ni ibihano byose uzahurira nabyo ku iyi si, dore ko ku iyi si habayeho umugabo bitaga Salomo cyangwa se Salomoni, abasilamu bakunze kumwita Sulaimani. Uwo mugabo niwe munyabwenge wa mbere wabayeho ku iyi si. Nta n'undi uzigera ubaho uzagira ubwenge ngubwe. Nuko nk'uko bimeze kuko ubwenge yari afite yari yarabuhawe n'Imana. Yaravuze ngo amagambo yavuze, ijambo yavuze, nibura ubu ngubu nabasha kuba nari kubwira kaburi niyo waba utarizi. Yaravuze ngo abanyabyaha babona ibihano byabo barikiri ku iyi si, nganzwe mwebwe. Bivuga ngo abantu nyine bakora ibyo biboneye, bumva yuko isi sinzi nyine bayibaho gutyo gusa. Bakunze kubona ibihano byabo bakiri ku isi. Nuramuka wagwanye wasinze uzahura n'ibihano biguhanira yuko wagwanye kandi wabitewe n'ubusinzi. Nuramuka watukanye wasinze, igitutsi uzava mu mudugudu ari 5,000 uzajya kugera ku murenge ari 50,000, bagukubite n'iminsi 5 y'ubuginga utajya mu kazi kawe, utita no ku rugo rwawe. Ni ukuvuga ngo rero ibintu bijyanye no kunywa inzoga mujye munywa ariko munywe mu rugero, si byose. Ntimuzajye mwigira intwari zo kunywa. Mwari kumwe na Mbonyumugenzi Samuel kuri God is Power, ababwira yuko uyivana mu icupa ikakuvana mu bagabo. Rero ikintu kigukura mu bagabo ntabwo aba ari ikintu cyiza, ikintu kigukura mu bagabo ntabwo aba ari sawa. Ariko unibuke neza yuko inzoga ihuza abagabo bashaka gukemura ikibazo runaka, kandi inzoga yuko ariyo izana umugeni. Bityo rero ibyo ngibyo byose nubasha kubyumva, ntabwo ukwiriye kurenza, kuko urengeje byaba ari bibi. Ukwiriye kunywa gakeya kagomba kugufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi, ku buryo utaba blackout. Niba wakunze ino video rero, ngusabye gukora subscribe, like and share, ndetse kugira ngo n'inshuti zawe zibashe kuba zabona ino video. Bye bye, ciao ciao, ndabakunda mwe mwarangije gukora subscribe. Abatari bayikora namwe ndabakunda, ndetse nimuramuka muyikoze biraba byiza cyane. Muraba moneye inkunga yo kugira ahantu nigeza. Ejo bundi nzabe ndi kurya umugati, ndabizi nzabahamagara bamwe tuwusangire. Mu gihe nzaba narangije kuba monetize ndi kubona cash nyine, nzabahamagara muze dusangire. Nzashira nimero yanjye munuza mujye mumpamagara muvuga ngo twakugejeje kure se. Nyina nuko nguko bimeze. Bye bye, ciao ciao, hasta la vista, nawe utaha.